airline for year. You call they give me what it be this? Jesus. blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cough. See. Yes, turi ku mugoroba ku itariki zishyira 31 z'ukwezi kwa gatanu. Iyi ukurikiranye ni Hakika Impaya. Naho njyewe uri kumva nk'ibisanzwe ni Teacher Mpero. Tuje kugenda tureba amakuru agiye atrendinga cyangwa se nk'ibisanzwe nk'uko tugenda tubibabwira umunsi ku munsi. Ariko mbere y'uko tugira icyo dutangira, reka tubanze niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kora subscribe kuri Hakika Impaya, ukore share ndetse utere na comment niba hari ibyo wungukiye kuri iyi channel cyangwa se kuri uru rubuga rwa YouTube, kugira ngo tujye tunabana umunsi ku munsi uko bwije n'uko bukeye mu nkuru zacu za buri munsi. Iyi ni channel ikugezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye. Ariko nanone sinakwibagirwa no gushimira wowe wamaze gukora subscribe, nawe utarayikora nizeye ko wamaze kuyikora. Mwese muramuzi, yitwa Fifi Raya, ni umuraperi kazi uzwi hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ariko hari amakuru atari meza ari kugenda agera hano muri studio za Hakika Impaya. Ayo makuru rwose ni amakuru y'incamugongo kuri bamwe, ariko nanone n'umugisha ku bandi. Bamwe bajya bavuga bati iyo ikintu kibaye utiteguye kiba gisa nk'aho ari umwaku, ariko iyo kibaye waracyiteguye burya ngo aba ari umugisha kuri wowe, cyangwa se Imana iba yashatse ko yihaza kwifuza kwawe. Ni nayo mpamvu nje kubabwira kubya Fifi Raya, ariko ntago nahamye neza ko ari bibi cyangwa se mpamye neza ko ari byiza, bitewe n'uko nyirubwite atari yigaragariza uruhande ahagazeho, ariko amakuru yo yamaze kumutanga imbere natwe twayasamiye mu kirere. Nababwiye ko ari inkuru iri kugenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga ivuga ngo Fifi Raya aratwite. Gusa nanone ntago aherutse kugaragara mu mbuga, cyangwa se ntabwo aherutse kugaragara kuri space nk'uko yabigenzaga mbere, ari nacyo gituma amakuru yamuvuzweho atigeze agira reaction ayatangaho. Ariko nanone ku makuru tugenda dukesha Instagram cyangwa se urubuga rwa Instagram, baragenda bandika bati Fifi Raya nyuma yo gutwita yagize isoni zo kuza kwigaragaza cyangwa se nk'umuhanzi ubundi abagomba kuza mu maspace atandukanye, ariko we ngo yagize amasoni atandukanye. Gusa nanone ntago wamutera ibuye, burya inkuru iyo ari impamo biragoye ko umuntu yaza ngo ayihamye, cyangwa se biragoye ko umuntu yaza ngo avuge ati burya bya bintu nibyo. Gusa nanone bamwe bari kugenda bagaragaza bati bitewe n'inkuru
cyangwa se bitewe n'agakungu yagenderagamo kaba element ba plus melody ndetse by'umwihariko na Dumba wari umubereye manager mu bijyanye n'umuziki, ko iyi nda ashobora kuba ariyo ari yabo cyangwa se hagati yabo hashobora kuba harimo umwe. Ngira ngo nyuma yuko aya makuru anatangazwa, Dumba we yaragiye kuri Instagram ye arandika ati birababaza kumanatenga umuhanzi w'igitsina gore, bikababaza cyane iyo ahuye n'ibibazo. Ubwo benshi bahise bagira bati yashatse kumenshininga uyu mukobwa Fifi Laya, kuko n'ubundi niwe ugabwe amuhagarariye mu bijyanye n'inyungu ze z'umuziki. Ariko nanone Fifi Raya nkuko nakomeje kubabwira ntago yari yahagarara ngo atubwire ukuri kwe by'umwihariko, gusa nanone Hakika Impaya yo igenda ibakurikiranira inkuru zose uko zakabaye. Bityo mwebwe mugume kuri iyi channel ndetse munakore subscribe, mukore share niba hari icyo muhungukiye ubundi mubisangize n'inshuti zanyu, kugira ngo twubake isi itagira amatiku, isi y'umutekano cyangwa se isi isukuye muri rusange. Nge waje kwisukura nawe undi ni The Champero, The Vibrator, The Motivator, The Number One.